mwene data rero buriya hari ikintu naje kumenya kandi nawe ukwiye kukimenya nkanjye buriya amasengesho tuyasenga aduha ubushobozi bwo gutegeka gushyira mu bikorwa icyo twabereyeho n'icyo twaremewe mwanditse aravuze ngo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza yose ngo tuyigenderemo ariko hari ijambo nasomye ryanejeje ngira ngo wumve umenye n'impamvu ukwiye gusenga iyo usomye zaburi ijana na cumi na gatanu ugasoma umuvu waho wa cumi na gatandatu haranditse ngo ijuru ni iry'Uwiteka ariko isi yayihaye abantu aho kantu kumve neza ijuru ni iry'Uwiteka ariko isi Imana yayihaye abantu gusenga ari ikintu bitumarira bituma duhinduka abategetsi gusenga biduha ubutware bwo gushyira mu bikorwa icyo twaremewe iyo usomye mu itangiriro ureba ko Imana imaze kurema umuntu yamuhaye ubutware bwo gutegeka isi no kuyimenyereza ibirimo hari igihe Satani yari adushuka akatubwira ngo ngo isi ni ya Satani reka da ijambo riratubwiye ngo ijuru ni iry'Uwiteka ariko isi yayihaye abantu iyo usomye mu bice bine muri Luka wasanga uburyo Satani ajya abeshya abantu akakubona uri mu bibazo no mu ngorane akakubwira ko ngo isi n'ibiyuzuye n'ibye niko yabwiye Yesu yamusanze mu masengesho y'iminsi 40 mufatiranya n'inzara aramubwira ngo isi ni yanjye n'ubutware bwose ni ubwanjye kandi mbihe uwo nshaka nundamya ndabiguha ariko amubwira ijambo ngira ngo utekerezeho yaramubwiye ngo niba uri umwana w'Imana rero fata aya mabuye uyahinduremo umutsima akabazo ngira ngo utekereze ese Yesu yari umwana w'Imana Satani amugerageza yabaye umwana w'Imana ryari ese abana b'Imana yari ku umwana w'Imana ari uko ahinduye amabuye umutsima cyangwa arasanzwe ari we umvira ijambo Satani ahubwo yashaka kumwambura kuba umwana w'Imana Satani yari mu gushuka ngo ukore icyaha agucunaguza ngo hari icyo ubuze abagira ngo icyo ufite akikwake Bibiliya ikavuga mu byahishuwe ngo komeza icyo ufite utagira gutwara ikamba ryawe Yesu yari umwana w'Imana ariko ushonje yari mu gihe cyo gusonza Satani aramusanga aramubwira ngo turi umwana w'Imana kuko ushonje niba uri we rero fata aya mabuye uyahindura umutsima simbuka uve hejuru y'inzu ikubite hasi undamye ndaguha ubutware bwose nyamara ubutware bwose ni ubw'Uwiteka ndagira ngo ntukemere gukora icyaha kugira ngo ugere ku cyo ushaka iyo ukoze icyaha wamburwa icyo wari ufite Adamu na Eva ikintu bazize bari bafite ubwiza bw'Imana basa n'Imana Satani ababwira ngo nimurya ku giti Imana yabujije nibwo musa n'Imana burya icyaha kikwambura ikintu ufite kikwambura ikintu wari usanganywe Satani rero ni umubeshyi ufite agaciro burya niba utarakora icyaha kuko ufite amajwi akubwira ngo ukora icyaha ujye wanga kuko ayo majwi nashaka kukwambura icyo uri cyo Bibiliya ikavuga ngo ukomeza icyo ufite hatangira gutwara ikamba ryawe isi rero ni yacu ijuru ni iry'Uwiteka kandi Imana yayiduhaye amasengesho ikintu atumarira atuma tugira ubutware bwo gutegeka aho kugira ngo Satani adutegeke aducunaguze wowe ugategeka ndashaka kugira ngo ube umunyamwuka ube umunyamasengesho kugira ngo isi itagutegeka n'amajwi yayo ahubwo uyitegeke Satani nawe agenda arisha ashaka kudukura mu mugambi w'Imana yakuye Adamu na Eva muri Edeni atuma bayirukanwamo kandi bagomba gutegeka no kuyihingira ntibageze ku nshingano zabo nawe rero bamaso kugira ngo amajwi ya Satani wumva atakwaka ubutware ufite ahubwo gusenga icyo bitumarira bituma tugira imbaraga zo kunesha Satani n'amajwi afite kwizera bigatuma imyamba turasa itatugeraho ukiranuka bigatuma ubwoba nk'intare kuko twamaze kumenya ko umukiranutsi ashyirwa hejuru umukiranutsi wese ashyirwa hejuru ndumva nasengana nawe kugira ngo umenye ko isi Imana yiguhaye ijuru ni iry'Uwiteka reka rero Satani ndikumwemerera akagucunaguza akubwire ngo isi ni iye oya ijuru ni iry'Imana isi ni yawe
hagarara mu butware wakire gutegeka Imana yaguhaye ukoreshe ariko biba ryari biri mu masengesho mwami Imana reka ngushimire ko waduhaye isi na ukaguma mu ijuru ariko kaduha ubutware gutegeka inzoka tukazikanagira n'abadayimoni ndasengera mwene data kugira ngo igihumva ijambo ryawe amenye aho gusenga bimuhindura umuntu w'umunyembaraga ushyira mu bikorwa by'Imana yamuhamagariye urakoze mu izina rya Yesu amen Gitondo cya kare cya wiragize Imana Senguye nda mu nzira y'usenguri mu mirimo Senguri mu nzu yawe Byuka nijoro usenge Umwama gutege amatwi Kumbezi usenge Imana Kumanu amasengesho Kabiza kwirega giza uzabire Yeah.